Ubuyobozi bw'umurenge wa Gatenga hamwe n'abashinzwe umutekano mu karere ka Kicukiro bwateranye n'abaturage bubashishikariza kwirinda icyorezo cya COVID hamwe no kwitabira gahunda ya mituweli do sante. Icyagaragaye rero nuko hagaragara abaturage batubahiriza ariya mabwiriza yashyizweho y'amasaba abaturage bagomba kuba bageze mu mago. Kano gace ni agace k'umurenge wa Gatenga mu kagari ka Gatenga mu mudugudu wa mahoro. Ni agace ubona kare gatuyemo n'abaturage ubona baciriritse, ndetse bamwe ubona amabwiriza yo kwirinda COVID basaga naho bamwe na bamwe bayadohokaho, ndetse n'agasoko kari gahari. Ariko ubugenzuzi twakoze inshuro zitandukanye tubona bamwe batubahiriza amabwiriza, duhitamo kuba tugahagaritse by'agateganyo mu gihe tegereje kureba ko icyorezo kigenda kigabanya ubukana, hanyuma bakajya mu yandi masoko yubakiye, cyane cyane ko ari n'agasoko bari barihangiye, bityo ukabona batubahirizaga amabwiriza. Icyo cyemezo uroye ubugenzuzi twakoze mu nshuro zitandukanye byashobora ko bashobora kujya muri guma mu rugo, kubera ko bamwe na bamwe wasangaga batubahirije social distancing, ndetse bamwe ugasanga batubahiriza kwambara udupfukamunwa neza. Niyo mpamvu twahisemo gufata icyo cyemezo. Bwana Mugisha avuga ko mu gihe icyorezo cya COVID-19 cyaba kigabanutse, abicuruza hamwe n'abatunzwe no kwiba ubuyobozi buzabafasha kubona ibyo bakora byemewe. Rero turashaka uburyo bwo mu minsi izaza nitubona icyorezo cyagabanutse kuza tugahura nabo tukabigisha uburyo bwo kwiteza imbere, hanyuma bamwe bagaragaraga nk'abaturage bafite imyumvire mike cyangwa se badafite ibintu bakora bifatika, tekereza ko nitubabumbira mu makoperative bakabona ibyo bakora, ndetse iryo zina ari bwo rizabavamo no mu mitwe, hanyuma akiva n'umuturage wese akazavuga ko ari mu mudugudu w'amahoro, kuko koko izina ry'umudugudu wabo ariko ryitwa. Simirikano gace kanjamina iki kibazo kigaragaye kuko usanga ari n'ahandi kigenda kigaruka mu duce dutandukanye two mu mujyi wa Kigali. Leta y'u Rwanda yafashe ingamba z'uko bagenda bahuriza hamwe.